nongeye kugusuhuza wowe ureba videwo nkora buri munsi. Nkora videwo z'uburyo wakorera amafaranga bitagusabye gushora, kabone n'ubwo nabona puratifomu cyangwa se webusayiti wakoreraho amafaranga bigusabye gushora iyo webusayiti cyangwa se apu, byaba bikora neza ntabwo byaba ari sikamu. Ikindi aya ni amafaranga ubona ari kuri akawunti y'amafaranga nakoreye, nawe wayakorera kuko imbaraga nkoresha nawe wazikoresha. Aha nkwibutse ko nta gishoro bigusaba, icyo bigusaba ni interineti yawe na telefone yawe, hanyuma ugakorera ayo mafaranga. Ikindi ngiye kukwereka uburyo wayakorera udatumiye umuntu n'umwe kandi ukayabona nta kibazo. Inzira ya mbere ugomba kuyakoreramo ni ukwandika inkuru. Kwandika inkuru aha icyo bigusaba ni ukuba ufite umwanya ukandika inkuru yawe. Inkuru igomba kuba igizwe n'amagambo 600. Murumva amagambo 600 ntabwo ari menshi, n'inyuguti zose barazibara. Iyo agezeho bahita bakwereka ko yagezeho, wowe urandika ukandika ukaza kubibona. Noneho ntagutindiye uza hano kuri porofayiro. Iyo ukanze kuri porofayiro uhita uza hano handitse ngo mayi atiko cyangwa se buroge. Urabona aha ni ahabanza. Iyo ugiye muri akawunti ubona usanga imeze gutya, ukaza ukamanuka gatoya ukaza hano kuri buroge. Iyo ukanze hano kuri buroge, iyo uhakanze bahita bakuzana ahantu hameze gutya, inkuru ziriho ibyo bavuga, mbese usangaho izindi nkuru. Noneho wowe icyo ukora uza hano gatoya bikwereke. Aba ni abagiye bandika inkuru kandi bazahemberwa inkuru. Mwibutse ko inkuru imwe iyo uyanditse ikarebwa n'abantu benshi uhabwa amafaranga 2,000. Aya mafaranga ni menshi cyane ku buryo ushyirutse ubute cyangwa se ubunebwe ushobora kuyakorera bitagusabye gushora cyangwa se gutumira abantu, kabone n'ubwo waba utazi gutumira. Uraza hano gatoya, uraza hanze nashyira mu bwoko bw'imashini bikwereke neza. Icyo ukora uraza ahangaha kuri buroge. Iyo uje aha kuri buroge uhita uhabwa uburyo bunini. Hano ukande hano kuri mayi atiko. Kuri mayi atiko nukanda hano kuri mayi atiko, urategereza gato. Ukigera hano kuri mayi atiko uraza ukande hano. Aha hejuru urahabona handitse ngo kereyiti. Nukanda hano kuri kereyiti urahakanda utegereze, bitewe na interineti ufite ntabwo bitinda. Hanyuma wereke ibyo ugenda ukora kugeza igihe ushyizeho inkuru yawe. Ikindi kandi iyo inkuru yawe igizwe n'abantu 500 bayisomye, uhita usaba kwishyurwa kandi wishyurwa kuri mobayiro mani.
amafaranga wishyurwa ku nkuru imwe yarebwe n'abantu 500 ni amafaranga ibihumbi 2,000. Ibihumbi 2,000 niyo uhabwa arakwishyura. Noneho dukomeze hano ushyiramo tayito. Reka ngende nkohereza sample cyangwa se urugero rw'ibyo ugomba gukora. Urandika iyi ni tayito cyangwa se umutwe w'inkuru. Noneho hano hasi hakurikira aha tugeze urandika, subira inyuma gatoya, hano handitse ngo description, urandika ubusobanuro bw'iyo nkuru. Amakuru mashya gutya. Iyi ni description, ubusobanuro, igomba kuba ari nini. Ntabwo, reka nyigarukire hano, ntabwo nshaka ko video iba ndende. Ugomba kuyigira nibura ikaba ifite amagambo menshi nyine ayisobanura neza. Noneho iyo ugeze hano hasi content, ni uburyo, hariho utuntu twinshi tw'uburyo ushobora gukoresha. Akambere hano urabona handitse ngo fayilo. Hano handitse ngo fayilo, iyo hakanze bahita bakujyana muri telefone bakakubaza amafoto, utuntu twinshi. Noneho hano iyo ukoze kuri edit, uba ugiye kweditinga ibyo wanditse. Aha aba ari muri sisiteme y'imashini. Noneho view ni ukureba bya bindi umaze kwandika biragaragara gute. Insert hano ni uburyo ufata, iyo hakanze bahita bakwereka ugiye gushyiraho linki cyangwa se ugiye gushyiramo amafoto cyangwa se ugiye gushyiramo video. Noneho format ni uburyo iraba igaragara. Noneho hano kuri tools ni udukoresho ugenda ukoresha mu kwandika inkuru, ushobora gusiba byinshi. Ibyo si ngombwa, icyo tugambiriye ni ukukwereka uburyo bikora. Noneho utangire inkuru yawe, wandike kugeza igihe ugejeje kuri ya magambo. Noneho aha ntabwo tuhatinda kuko kwandika nta kintu kirenze kirimo. Ushobora ikindi kandi, iyo ukanze mu nyuguti ushobora kuyigira ntoya cyangwa se nini. Iyo ukanze mu nteruro gutya, uza hano kuri aka handitse ngo paragraph, ushobora kuyigaragaza cyane gutya bigaragaye, ikaba igaragara gutya, cyangwa se ikaza ari dutoya nk'uko ubishaka, nka gutya. Muri make aka nako ni akantu kagufasha mu kwandika inkuru yawe ikaza iryoshye imeze neza. Noneho bya bindi nakubwiye, urabona ngo hano hasi bahita bakwereka amagambo umaze kugezayo. Hano ngo ni amagambo 11. Ubwo ibi byose bigizwe n'inyuguti 10. Aya ntabwo ari byo. Hano ni amagambo 11 amaze kwandikwa muri utu tugambo dutoya twanditse. None iyo yuzuye 600 bahita bakwereka. Ikindi, iyo ukanze hano, mwibutse ko ahangaha hano hasi handitse thumbnail. Urahakanda ukahakirika gutya. Iyo hakiritse bahita bakujyana ahantu muri memory card yawe ya telefone, hahandi uza guhitamo ifoto igaragara kuri iyo nkuru. Aho naho nta kuhatinda kuko wahise ubyumva, wanabisobanukiwe. Hano ikindi uhitamo category. Iyo ukanze hano kuri category bakwereka ngo car and vehicles, comedy, economy
and trades cyangwa se education cyangwa se entertainment cyangwa se movie and animation, gaming, history and facts, lifestyle, natural news and politics, people and nation, pets and animals, race and religion, science and technology, sport, travel and event, cyangwa se art. Hano kategori y'iyo nkuru ese ni ibijyanye n'ibinyabiziga, niba ari ibinyabiziga urahitamo, niba ari komedi ibyo gusetsa urahitamo kamwe uselekisiyone, uhita ukanda hano hari akaziga kakivivura, cyangwa se ubukungu n'ubucuruzi, uburezi, inkuru zigezweho, ahandi filime, gutyo ibi ngibi ntabwo nabitindaho, uhitamo kamwe muri byo, urabona iyo ugahisemo gahita kaza hano, noneho hano icyitonderwa hano handitse ngo tagisi wandikamo icyo ushaka, tuvuge amakuru mashya, kubifatanya nta kibazo biremewe, noneho ukaza ugategereza gatoya, ukongera ukagenda ushyiramo utungutu, usubiye inyuma gatoya gahita kajyamo kakamera nka kano ka mbere, ukandika twinshi, noneho bya bindi iyo birangiye ijambo rya nyuma usorezaho ni ahangaha ngo publish, iyo ukanze kuri publish ubwo uba uyitanze cyangwa se uyemeje, urabona kuko tutashyizeho ifoto bahise bambwira ngo please check your detail, hano ugomba kuzuzamo ibintu byose ukareba ko wabicekinze neza, ukareba icyo utashyizemo ukagenda ugihitamo, impamvu bino bihise biba ni uko ntashyizeho ifoto, ikindi iyo byose birangiye wabikosoye neza wagiye ureba uhita ukanda hano kuri publish, mwibutsa ko hano iyo uhemberwa inkuru cyangwa se ugatumira abantu cyangwa se ibyo wabinanirwa ukajya ukora like ku bya postinzwe n'abandi, iyo ugeze ahangaha ureba ibyo abandi bapositinze ukagenda ukoraho like na comment, ikindi nkwibutsa ko hano uhemberwa comment, ugahemberwa like, ugahemberwa kwandika inkuru, ugahemberwa no gutumira abantu, ikindi hari n'ubundi buryo bwo gupositinga nabwo unahembwamo, iyo ushaka kureba amafaranga ufiteho unakanda hano kuri iyi foto yawe, hanyuma ukaza ukagera hano kuri settings, iyo ugeze hano kuri settings urategereza, biraterwa na interineti yawe uri gukoresha, iyo ugeze hano muri setting bakwereka ibyo uza gukora, icyo ngendereye hano muri setting ngiye kukwereka uburyo ukorera nako uburyo ureba amafaranga ufite kuri account yawe umaze kugezamo, aho urebera amafaranga uraza gatoya uze muri setting nk'uko ubibona, ngende ngo ukoresha interineti iri kugenda gake, ariko icya mbere ni uko ugomba kubona ibyo ndi kukwereka n'aho ugomba kubishakira, mwibutsa ko amafaranga makeya hano ubikuzaho ni amafaranga 300, imagine amafaranga 300 uyakeneye urayahabwa ukayabikuza kuri mobile money yawe. Hari n'indi video nakoze igaragaza uburyo wabikuza, aho wakora linki, ibintu nk'ibyo ngibyo
nuko ngize ngo nongere nyisubiremo utarayibonye ahita ayibona, hanyuma dukomeze. Iyo ugeze nze mfunge connection nongere nyisubizeho kugira ngo twihutishe igihe. Twihutishe igihe. Hari wakwibaza ngo ese koko tutabonye uko nabona ko niyandikishije ariko simbona ahantu bansabye mobile money yanjye. Birahari rwose utagira ikibazo, hari ahantu uza ukabisanga, iyo ugiye kubikuza nibwo babigusaba kandi ugomba kubishyiramo. Ikindi kandi niba udafite porofayiro foto ugomba kuyishyiraho kugira ngo uzahembwe neza nta kibazo, kuko ntabwo bashaka abantu b'abamamyi, bashaka abantu bari seriye, niyo mpamvu bakubwira ngo shyiraho ifoto. Muri setingi twahageze dusangamo, muri setingi turahita tuza turebe utu tuntu twose turatureba, ariko icyo tugambiriye ni ukuza uraza hano handitse ngo my earning, nizere ko uri kuhareba neza gutya, aha handitse ngo my earning niho urebera amafaranga ufite. Ikindi iyo ugeze hano kuri my affiliate niho ukura linki. Aha gatatu ni my point. My point ni amanota y'amanota ugenda ubona mu gutera comment, like, share no gupostinga, babibara mu mapoint. Turaza kureba uburyo bahita babivunja. Noneho wallet and credit, hano ni reka duhere kuri wallet and credit. Hano kuri wallet yanjye mfiteho amafaranga 500. Urabona aya mafaranga ni 500, ariko iyo ukanze hano kuri withdraw ubonaho andi mafaranga. Ya mafaranga noneho wagiye ukorera mu kwandika inkuru, mu gutumira, yose uyasanga hariya hano hasi gato. Urabona aya ni ya yandi nakweretse bwa mbere tugitangira, ariho 4,558 n'ibice. Ibyo byose ni ibi bice uri kubona ngo amafaranga 8 yavuye, ni ya yandi yavuye muri point. Iyo tugaruke hano nanone nkwereke hano muri point, iyo uje hano muri point bakwereka ayo ufiteho. Urabona mfiteho aya mafaranga point 2,490. noneho point, tugaruke kuri point gato. Iyo ukoze react cyangwa ukavuga ngo ugakora like, ukaba wayikunze cyangwa wayanze, baguhereza amafaranga amapoint 15. noneho iyo ukoze post yawe uhita uhabwa 5. noneho iyo wanditse inkuru uyihabwaho point 15, kandi nanone yakuzuza ibisabwa ukazahabwa 2,000. unyumve neza. Aha ntabwo mpatinda, tuze hano kuri affiliate. Hano kuri affiliate noneho naho ni ingenzi uhumve neza. Turagaruka gatoya akwereke. Urabona hano iyo bakubwiye ngo affiliate uhita ubona aka kantu. Kugira ngo ukureho link yawe ukanda gutya, urakanda ugumisheho. Iyo ukanze ukagumishaho bakuzanira yano magambo ugahitamo ukora select all. Unyumve neza. Iyo ukoze select all hazaho tuno tuntu tumeze gutya tubiri. Icyo ukora ni iki? Uhita uza ugakora copy. Iyo ukoze copy ugenda ukayihereza umuntu, urakanda nanone ukagumishaho ugahita uyihereza umuntu runaka. Cyangwa se iyo ibyo bikunaniye uza hano ugakanda hamwe muriho, hano kuri Facebook, Twitter, WhatsApp, Pinterest cyangwa LinkedIn. Iyo ukanze hamwe muri ho ushaka gukanda
barakudayiregitinga ukajya aho hantu hanyuma ukayibasangiza. Reka nsubikire hano, byose nabisobanuye, icyo utasobanukiwe unyandikire ngufashe, hari nimero nashyizeho ushobora kugufasha. Ikindi kandi ushobora kwibaza ngo mbese njyewe nshaka gupositinga napositinga nte? Urabona hano handitse iri jambo, iyo uhakanze gutya uba ugiye gupositinga gutya. Reka mvuge noneho bya bindi byo gupositinga, byo gupesitinga ya link twapesitinze, uzaza uyihereza umuntu gutya ukanda pesite. Iyo ukoze gutya, ngiyi ya link yawe yabonetse, wayihereza umuntu uwo ari we wese akiyandikisha. Uko yiyandikisha niko nawe ugenda ubona amafaranga mu buryo bwihuse. Reka dusoreze aha, ndagushimira cyane. Niba wakunze iyi videwo kanda like, niba utarakora subscribe ukore subscribe, hanyuma tujye tubana buri munsi uko bukeye n'uko bwije mu buryo twabyaza umusaruro telefone zacu. Ndagushimiye cyane, nawe utaha, bye bye.